inzara ikabije ngo no gushaka kuguma udari bitewe no gusiragizwa n'iyi kampani ya Sikari ni kimwe mu bigaragazwa n'abakoreye iyi kampani kuri ubu ngubu bavuga ko imyenda imaze kubumiraho ngo dore ko banagerageje kubwira ikibazo cyabo ubuyobozi bw'akarere ka Gasabo ngo ariko bakabafata kuko ari rubanda rugufi bakabasuzugura ibyo baheraho batabaza ngo dore ko kuri ubu bamwe bamaze kurwara bwaki ari abagabo abandi bakaba bararwaje abana babo bwaki bamwe muri bo ntibatinya kuvuga ko ngo bamwe mu bakozi b'iyi kampani bahitamo kwiyibisha aho baba barinze mu rwego rw'uko ngo baba benda kugwa umudari n'inzara ibamereye nabi bamara gukura amakabo bagahita bazinga kangushye bakigendera ngo ubundi uyu mutwaro ugasigara utengatiwe na kampani yishyura bayihaye akazi ni iki kigaragaza ko umugabo wawe yakoze ni imyenda sa mucabo jawe ntahari wamukoreshaga uyo so mukozi wabo wabandikiraga imibyitsi uyu nguyu muzehe kuko adahari naje kugira ngo abo bakoranye bamuvuganire bayami bayimfatana se uyu ntabahari ntiyandenganura njyewe nasabaga ko mwadukurikiranira aba bantu bakaduhembeshere bakaduhemba ikindi twagiye kwa padiri tujya mu kagari tugeze kwa padiri padiri ati nimugende nibatabahemba njyewe ndabirukana tugezeyo aho hantu bahemberwa baradusuzugura tuzira ko turi rubanda rugufi baradusuzugura twasohowe mu mazu abana ntibiga babura amakayi icyo gihe abana bari baratangiye ishuri bakeneye iniforume bakeneye amakayi n'ikaramu babye basaba abandi bana kandi iyi kampani n'ubundi ngo isanzwe yambura bayivuza igihe kinini abandi bararambiwe baricara twebwe ntabwo twanze kwicara abagabo bacu barakoze akarere karabizi twageze mu karere nicyo ubona kimutiza umurindi wo kubambura se ubundi akomeza kubareka hatezwe umurindi nuko asanzwe ari umwambuzi ubwo se ubwo yaba umuntu wishyura twakageza nta bunyangamugayo mbona nk'ubu tuhamagayo baratubwira bati nimusubire tumubwira tuti tugeze ikibagabaga ngo nidusubireyo ubwo ngubwo rwose ngeze aho ndambiwe mbonye nize ngiye kunyishyura ku kazi kabo akazi ndagasezera ubwo ngubwo ntako tutagize twarishyuje kubyo twageze rero ku karere tugeze ku karere ubwo ngubwo noneho rero baratubwira ngo ubwo dusige ngo tutacyuzuye icyenda ngo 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 tukemeye ngo gukomeza urubanza ngo cyeka ngo niga sigara nkabari bakanyura bakarutangira hasi ubu ngo ngo ducika intege gucyo ubu ngo bakaye batubwira ngo bazadutunga batwishyure ubwo twarahebye nyine nuko nta kundi none se warameza atatu ukorera umuntu udahembwa kandi ibyo ukora aza kijyanira atakugaragariza kuko nawe yambuwe urumva aho hantu nta karengane kaba karimo none se urumva umwana yakuraga igikoma abagihura n'igikoma wapi ntabwo bishoboka iby'inzara twavanye n'ubu bitugaragaraho bura uyikoze amezi atatu umuntu nta kintu aguha urumva ntabwo biba byoroshye ibyo numvaga ati ngo kapani ngo aha naha ngo yibwe nk'abakora nakoreraga hariya ariko nigeze kumva kuko abakoreraga hano kwa Mutangana babonye bambuwe amezi angahe kubera n'inzara bagahitamo kugurisha ibitunguru by'abacuruzi barariraga bakihemba bagahita bigendera kapani igasigara yishyura none se iyo sinzira yari yateraga ngo kuko bagiranye amasezerano na kampani iyo hageze aba bacurwa bakajya kwishyuza nabo ngo mu bayobozi bicuza bishyirira mu mufuka aba ni bamwe mu bakozi baganiriye natwe mu gahinda kenshi bagaragaza basaba ko inzego zifite mu nshingano amakampani y'umutekano yakagombye kubagoboka kwambura kwe ni nge nabifata kuko mbese nakamenyero kabo kuko yitwaye iyo duteye umurongo tugiye turimo kwishyuza nabugabo bagabo barimo gusigana umwe arimo kuvuga ngo ayaha nango niho wayariye ubwabo rero urumva umwe akisha ukwe n'undi agakisha ukwe ubwabo uwishyuje arayatambikana n'undi yakwishyuza ariko ayatambikana ntabwo bahuza none ubwo ngubwo nibwo nyuma batangiye kujya babeshya abakozi ngo twongere dusubiremo ngo kapani ngo barayihinduye ngo ngubu ngo barayivuguruye ngo tugaruke mu kazi icyo gihe abenshi banasubiyemo urongera bakurwamo n'iki no kwambugwa ubwo ngubwo rwose njye nkaba nifuza kuko nta kindi mbashaka ko banyishyura ubu naretse kubakorera no gushakira ubuzima ahandi ubundi iyi myenda dore ukuntu biba bimeze iyi myenda n'ubundi ibishaje noneho ikikubwira kapani yawe kuko usanga nta n'ikigenda nkuko imba unaniwe gucya baranyambuye kubera inzira nkaba nkavuyemo
bakagira imana iyo myera nkayisigaho ngaho iyo bageze mu mugoroba mu muhanda bahura n'umuyede bajya mu gakinjo bagatoragura n'abarara bati muze tubahakazi bakabahereza ibyo byenda iyo umuntu yirariraga ingange bakamuhereza ibyo byenda aragenda apfe kwahikinze ubwo ngubwo n'ukuvuga ngo usanga mbese nta cyangwa bagutuma ngo ati wenda dukire umukozi oya bo bararuza gusa kuri iki bese ibyo sinzi ukuntu bimeze kuba ko muri mwebwe n'ubundi habaga harimo abajura none se nkabambugwa gahantu inzira ikabica bamwe baribaga nsinda kubeshya kuri iki kibazo twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'iyi company bararuca bararumira dore kate nabwo bwa mbere hakozwe iyi nkuru yo kwamburwa kwabo ba sekirite aha twavuganye n'umuvugizi wa polisi CP John Bosco Kabera kuko polisi ari yireberera ya makampani mwijwi rya vuga ko ngo iyi company yakagombye bino kubiryozwa icyo twavuga nuko nyine amakuru nkayo ngaya bakwiye kumva n'abayihorizo izo company kuko nibo baba baragiranye amasezerano n'abakozi kandi abakozi tuzi ko baba bagomba gufatwa neza nicyo twavuga muri rusange turacyagerageza kuvugana n'ubuyobozi bw'iyi company kugira ngo tumenye nimba ikibazo abaturage bafite gishobora kuzavugutirwa umuti cyangwa se nimba bazakomeza gukorera mu mutaka wo kugenda barira inzira zose ubwo bazagira icyo batangaza tukazabigarukaho mu makuru yacu ataha ni inkuru ya Remi Ngabo Nziza mwijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali biri umusoro baduhaga gitansi wa 500 tukagira umusoro wa gitansi y'igari ya parikingi none bashyize undi musoro wa 200 kandi ahandi hose umusoro ubundi ngo wisuka bari 100 na gaseke ni 100 none hano ngo ni 200 kandi umurenge n'umwe imvura irimo gutwica imisoro iratangwa rwose Iki kibazo nagarwa bwa mbere bakorera mu isoko rya Rusine mu karere ka Rundo murenge wa Masoro bagishyize ahagaragara batabaza ngo kubera yuko batanga umusoro nyamara akaba badafite aho bacururiza dore kama mbere bari babanje gutangaza ko ubuzima bwabo buri mu kaga bitewe n'uko isoko ryaremeraga mu muhanda rwagati byashoboraga gushyira ubuzima bwabo mu manzaganya kuko nawe urareba ni imodoka yazije hari igihe ni imodoka ishaka kandagira no muntu wizaniye ndere ibintu ku igare rye ugasanga yabaye imbogamizi urabona turi mu muhanda turagongana n'abakiriya ya kuba ikibazo ko nicyo rwose cyane natwe twibaza ahantu hagutse twariremera tukabona ntawe kandi ruguru iyi ngi n'ubundi ya ruguru ya etage yari mu ishyamba haracyari hanini n'ahubwo twari tuzi ko nibubaka iyi etage na ruguru hose bazahagura kariho rizajya riremera Na mu muhanda byo ntabwo ari byo rwose. Nyuma yuko batangaje ibi ubuyobozi bw'akarere ka Rulindo ngo bwabishyize mu bikorwa bubakura hano mu muhanda bashyirwa ahahoze isoko n'ubusanzwe rya Rusine hasenywa amazu n'iri soko rigasenywa ngo bitewe n'uko hafatwaga nko mu gishanga. Kuri ubu baje kongera gushyira amajwi yabo ejuru ubwo twasangaga bitwikiriye amakoma y'insina imifuka bazanye gucuruza abandi bitwikiriye imitaka aho bacururiza utabasha kwatandukanya no mu isayo ry'inka cyangwa singurube barayashenye barangije batuzana hano mu matongo ubu twe ntago turi abantu ebe imvura ukuntu yatugize Turi twikiriye amakoma twabuza aho tugana. Ubusa turacuruza uba bana bararye. Turasora. Tusora 500. Ni ukugira ngo natwe badushyire ahantu hazima natwe badukure muri aya matongo. None se ubu ngubu iyo basa naho badushyiraho agaciro baba baratuzanye aho hantu. Amazu bamajije kuyasenya yari ahari twugagamagamo. Tukeneye ko batwubakira amazu hano. Turimo kunyagirwa rwose hano ukuntu twajandamye. Kene ko duturiza ahantu natwe hari amazu ntitunyagirwe nese urabona abakira nyine mu mataje batugamye ariko twebwe turi kunyagirwa ibi nibyo bongeye kugaragaza nk'ikibazo kuko ngo basabwe umusoro w'amafaranga 500 hakaba harubatswe isoko rito ibyo bavuga ko ngo isoko ryubatswe ryashyizwemo abifite gusa naho rubanda rugufi rukaburaho rucururiza ibyo bafata nko kwangazwa tugira umusoro baduhaga gitansi wa 500 tukagira umusoro wa gitansi y'igari ya parikingi none bashyize undi musoro wa 200 kandi ahandi hose umusoro ubundi ngo wisuka bari 100 na gaseke ni 100 none hano ngo ni 200 kandi umurenge n'umwe twe tugurira hano hasi hano badushyize ubwo rero imvura iguye turanura twanyanyagira
mwitaje acurizamo abanyamyenda n'abanyankweto n'abinyanya turimo turatabaza badusenye ha mazu none urabona kandi badukura mwitaje batugarura hano zimvura irimo kutwica kandi amazu twaba twanayugamye nuko bimeze kandi ngo murasohoka imisoro iratangwa rwose icyifuzo ni uko bakubaka n'andi mazu wenda nk'uko hano barayashenye amazu bakongera bakubaka bakatwubakira neza tugakorera ahantu hasukuye imvura nk'ubu yagwa tukabasha kubona aho twugama abakene baratwihorera ry'abakire abakene baratwihorera badushyira hano mu biziba ku murongo wa telefone tuvugana n'umuyobozi w'akarere ka Rulindo wungirije ushinzwe ubukungu Bwana Mutsinzi Antoine yadusubije ko ngo byose biva mu bushobozi ngo n'aba bazatekerezwaho iyo ni faze ya mbere tuzubaka n'indi ariko ntabwo ubushobozi bwo twabonera icyarimwe ngo tuvuge ngo ibibazo byo twabikemura icyarimwe mbere igihe cyo gukora itarahagera bacu bakoreraga he hari amazu ari kwabayeho plani nibura aho ngaho hakubakwa ubu rero turimo turashaka n'ubundi bushobozi kugira ngo turebe n'ibiki twakongeramo kugira ngo twakomodatinga abantu bose bahakorera ntabwo ari byavuga ngo uryubake wabakire ngo bacuruze imyenda byose iyo mvugo ngira umudana nayo cyane rwose byimo dufasha musobanuye n'abaturage kandi urabona ibyo mwagaragaje yuko bakoraga mu muhanda wahabonye ko twanatunganyije dushaka no kwakira ubusitani bwiza kuko dushaka guprotectinga umugezi kandi twabwiye babe bimutse babe bagiye hariya igihe kigiye gushaka ubundi buryo bwo kureba n'iki cyakorwa kugira ngo nabo tubabonere ahandi bakorera bizatwara nk'igihe kingana iki bwo mu gihe bitarakorwa kandi tukaba turi mu mvura nyinshi harakorwa iki papa dukurikije ingengo y'imari nicyo tugenda tubikora progressively dufatanye n'abandi bafatanye bikorwa turimo turengejinga PSF yacu kugira ngo turebe n'iki twakora kugira ngo twihutishe ibikorwa remezo kuko tubona ko bigenewe aho ngaho rusine dufite amahirwe nibura dufite ibyubatse ariko ugiye hirya gatoya mu bizanarabana utahabona bitubatse rityo ugiye hirya za Burega nta soko wahabona ugiye za Murambi nta soko wahabona kandi aho hose hari abaturage kandi bose icyo turimo gukora rero ni ukureba dukurikije ubushobozi dufite mu karere ariko dukurikije n'imbaraga dufite muri PSF twakorana dute kugira ngo ibyo bikorwa remezo byihutishwe abaturage bacu bakoreye bafite kite kubikora hakwibazwa umusoro usabwa abantu bacuruza icyo ukoreshwa ndetse n'icyo bacingira bo gusaba mu gihe badafite aho bakorera bikakuyobera abaturage bakibaza nimba koko iri ryo terambere cyangwa se ari wo muturage uri ku isonga ubereye u Rwanda bikabayobera ibyo basaba ko nabo bakagombye gutekerezwaho mu gihe batari bubakirwa isoko cyangwa ngo bashakirwe ahatwikiriye bacururiza bakaba bakurirwaho uyu musoro batanga byo bafata nk'umusaraba batengatiye BTN TV mu murenge wa Masoro mu karere ka Rulindo mu majyaruguru y'u Rwanda Ndindahiro Valence Papa.